The Art of War. Igitabo gikubiyemo ibisobanuro birambuye bisesengura ku gisirikare cy'Abashinwa bo mu kinyejana cya gatanu mbere ya Yesu. Ariko ni igitabo cyakoreshejwe na benshi mu buryo bubangutse kubera amahame ya gisirikare kirimo kandi amategeko wubahiriza mu rwego rwo kugeza umwanzi wawe mu bihe by'intambara. Uhereye ku ntwaro, aho barwaniye, uburyo bakoresheje ndetse n'imyitwarire. Cyanditswe n'umwanditsi Sancho. Sancho yasobanuye kandi ashimangira akamaro k'ubutasi n'intasi ku rugamba. Afatwa nk'umwe mu banyamateka mu bya gisirikare, akaba n'umusesenguzi mu bya gisirikare. Inyigisho ze zagiye zishingirwaho mu myitozo yo mu bya gisirikare yateye imbere ku isi. Igitabo cye cyahinduwe mu rurimi rw'Igifaransa mu 1772 bikozwe n'umufaransa witwa Jésuit Jean-Joseph Marie Amiot. Mu mwaka w'1905 umusirikare witwa Everard Ferguson Cartwright yagihinduye mu rurimi rw'Icyongereza agiha izina ry'igitabo cy'intambara. Uwitwa Lionel Giles nawe mu 1910 yongeye kugihindura mu rurimi rw'Icyongereza. Abategetsi nka Mao Zedong w'impinduramatwara y'abakomuniste, Umuyapani Daimyo Takeda Shingen, umujenerali wa Vietnam Vong Yuem Giap, hamwe n'abajenerali b'ingabo z'amateka nka Deogratias MacArthur ndetse na Norman Schwarzkopf, bose bavuga ko bakuye inama muri iki gitabo. Uretse mu gisirikare, ni igitabo cyagiye gifasha abantu batandukanye kandi benshi barimo abacuruzi muri politiki ndetse na siporo. Sancho yavuze ko ubuhanga bw'intambara bufite akamaro kanini kuri leta. Kuri we n'ubuzima cyangwa urupfu, mu muhanda habamo umutekano cyangwa impanuka. Kubw'ibyo, ubuhanga mu by'intambara ni ingingo itagomba kwirengagizwa. Ubuhanga bw'intambara rero bugenwa n'ibintu bitanu bihoraho. Ni ibintu bigomba kwitabwaho kandi ukabitekerezaho mu gihe ushaka kumenya ibisabwa byose mu gihe uri ku rugamba. Ibyo birimo amategeko agenga imyitwarire, ijuru, isi, kumva umuyobozi ndetse no kwitwararika kuri we. Amategeko agenga imyitwarire atuma abantu bumvikana neza mu kumvikana n'ubutegetsi bwabo. Bifasha umutegetsi kugira ngo bazamukurikire batitaye ku buzima bwabo nta nkomyi. Kuri we, ijuru risobanura ijoro n'amanywa, ubukonje n'ubushyuhe n'ibihe bitandukanye. Isi igizwe n'intera y'urugendo rwaba runini cyangwa se rutoya, akaga n'umutekano, inzira nziza n'inzira ifunganye, amahirwe yo kubaho no gupfa. Umuyobozi ku rugamba cyangwa komanda bagomba kuba ashishoza, afite umurava, ubugwaneza, ubutwari ndetse no gukomera. Ikinyabupfura kigomba kugaragara mu gihe ingabo yishyira mu bice byayo bikwiye. Kubaha abayobozi, kwita ku mihanda kugira ngo ibikoresho bibashe kugera ku ngabo ndetse no kugenzura amafaranga yakoreshejwe n'igisirikare. Aya mahame atanu uko Sancho yayarondoye agomba kumenywa na buri mujenerali, akaba yazi kugira ngo azabashe gutsinda ndetse uyakoresheje akaba atatsindwa ku rugamba. Kubw'ibyo, mu gihe mushaka kumenya uko igisirikare kiba kimeze ku rugamba, reka twegeranye ubwenge bukwiriye gukoreshwa mu rwego rwo guhitamo abayobozi. Icyambere ukwiriye kwibaza, ninde muri aba bategetsi bombi uza amategeko agenga imyitwarire? Kabiri, ninde muri aba bajenerali bombi ufite ubushobozi bwinshi? Gatatu, ninde ubasha kwakira ubuhanga buva mu ijuru cyangwa ku isi? Icya kane, ese agira imyitwarire myiza kandi akabasha kuyitoza abandi? Icya gatanu, ni uwuhe mutwe w'ingabo ukomeye kurenza iyindi? Gatandatu, ninde ufite imyitwarire myiza kurenza abandi? Karindwi, ni izihe ngabo zikomeye haba mu kwakira ibihembo ndetse no guhabwa ibihano? Ibibazo uko ari birindwi birasubiza ibibazo biboneka hano ushobora kubona mu gisirikare gishobora gutsinda cyangwa gutsindwa. Umujenerali wumva inama za Sancho kandi akazikurikiza atsinda urugamba bitamugoye kandi akaba umuyobozi mwiza. Jenerali utumva izi nama cyangwa ngo azikurikize aratsindwa. Umuntu nk'uwo akwiriye kwirukanwa. Mu gihe uri umuyobozi, inama za Sancho zizagufasha cyane kurenza amategeko asanzwe. Kubw'ibyo, uwo muntu aba agomba guhinduka ndetse agahindura uko ibintu bimeze. Intambara zose zishingiye ku bwenge. Niyo mpamvu ibyugwa by'igitero biba byumvikana nk'aho bidashoboka ko watsinda mu gihe ukoresha imbaraga zacu. Ugomba gukora uko ushoboye umwanzi akiyumvisha ko uri kure, waba uri kure nabwo ugakora ibishoboka byose kugira ngo yumve ko muri bugufi. Niba ubizi neza ko afite ubwirinzi ahantu hose, fata umwanya umwitegure. Niba afite imbaraga zisumba izawe, muhunge. Niba uwo muhanganye afite uburakari, shakisha ikintu cyakomeza kumurakaza. Sa n'uwicisha bugufi ukeke ko afite intege nkeya kugira ngo nawe abibone yirare. Niba arimo agenda acika intege ntukaruhuke wowe. Niba ingabo ze zishyize hamwe, shaka uko batandukanye. Muterera hatiteguye, muturuka hatatekerezaga. Ibikoresho bya gisirikare bigomba kuzatuma umutsinda ntibigomba gutangazwa mbere. Jenerali wo gutsinda urugamba bagomba kubara abasirikare asigaranye mbere y'uko urundi rugamba ruba. Jenerali watsinzwe we abagomba gutekereza byinshi byatuma agera ku ntsinzi. Kandi abafite imibare myinshi yamugeza ku ntsinzi, iyo witondeye imyanzuro ifatwa ku mpande zombi ushobora guhita umenya uri butsinde cyangwa uri butsindwe.
aya na mahirwe y'imboneka rimwe. Waruzi yuko mu Rwanda twagize amahirwe yo kubona umuvuzi gakondo uvuye muri Tanzania. Akarusho kandi kuri uyu muganga nuko kwishyuza ari uko amaze gukira. Avura indwara zijyanye n'amarozi y'ubwoko bwose, indwara zibasira igitsina gore, inzoka zo mu nda z'ubwoko bwose, indwara zose zibasira uruhu. Uyu muganga ni uzivura. Hari abasore n'abagabo batishimye ingano y'igitsina cyabo. Uyu muganga nabo yabazaniye umuti ubafasha kucyongera. Ubushake bwo gutera akabariro rwose bagashimisha ubashakanye. Uno muganga kandi avura diabete, impyiko, umwijima, igifu ndetse n'izindi ndwara nyinshi tutabashe kurondura. Abagore n'abakobwa bakunda kugira imihango ihindagurika iva ntikame ndetse n'ama infection ku bagore n'abagabo. Mu gihe waba wifuza ibindi bisobanuro ushobora guhamagara kuri 0783 32 6 8 cyangwa se ukaba waca hangaha akamenyetso ko guteranya 255 74 16 36 64. Mu bice bitandukanye waba urimo hirya no hino ku isi, uyu muganga biroroshye cyane kukugeraho, yewe no kukugezaho imiti ni mu kanya nk'ako guhumbya. Sancho yavuze ko mu gutegura intambara ku rugamba bigomba gukorwa mu buryo bwihuse cyane. Mu gihe abasirikare bambariye urugamba niyo mwagenda ibirometero 1000 ubugomba kubaha ingingo zihagije zo gutuma bakomeza guhatana. Amafaranga akoreshwa mu gisirikare, ibikorwa bakora byose harimo no kwidagadura ndetse n'ibikoresho byo kurwana byose, igiciro uko cyaba kingana kose, ubundi kiguzi cyo kwita ku ngabo 100,000 nibura kingana n'ifeza 1,000. Iyo winjiye mu mirwano nyayo n'insinzi yaba ari ndende, intwaro zikagabanuka bitumishya karyabo naryo rigabanyuka, wituma rero bigera kuri urwo rwego niba uri umuyobozi mwiza. Cunga imbaraga z'abasirikare bawe. Iyo bigeze aho bikomeye, hagomba kongerwa umubare mu basirikare ndetse na leta ikaba yagira ikitanga ku bari ku rugamba. Igihe intwaro zawe zigabanyutse, imbaraga zawe zigabanyutse zigeze aho zihisha abo muhanganye, bazurira kuri izo ndege nkeya zawe noneho habeho gutsinda. Icyo gihe biba byarenze igaruriro, bari ngombwa ko intege nke zawe zitagaragarira umwanzi. Nubwo habaho guhubuka mu ntambara, ariko ubugomba gukoresha ubwenge ntibifata igihe kirekire. Nta gihe na kimwe igihugu cyungukiye mu ntambara imaze igihe kirekire. Nta mwanzi utazi ububi bw'intambara, nta n'umwe ushobora kandi kungukira mu gukomeza intambara. Umusirikare w'umuhanga ntabwo azamura amakimbirane yandi mu gihe intambara yari yacogoye, kuko burya aba ari kwiyongerera umuzigo. Ni ngombwa rero kongera ibikoresha hari umwanzi, ari nako hakomeza kongerwa ibitunga ingabo kandi bihagije. Ubukene bw'igihugu bushobora gutuma ingabo zihabwa inkunga ziturutse kuri. Gutanga umusanzu wo kubungabunga ingabo bishobora gutera abaturage ubukene. Kuba ingabo zikomeza kwiyongera ku rugamba bituma ibiciro by'ibizigendaho bizamuka, none abaturage bakahatakariza byinshi. Ibintu iyo bibashizeho, abaturage bibabera umutwaro uremereye. Kubera kwa kabenegihugu ibyo batunze, ingo z'abaturage ibyo batunze bakabiguha, ndetse n'ibyo binjizaga bikabiyanga bishobora kuzamura uburakari mu ibo. Mu gihe amafaranga leta ikoresha, amafaranga atagifite imbaraga, ingofero z'abasirikare, imiheto n'imyambi, amacumu n'ingabo, imyenda yo kwambara, amagare yakoreshwa mu ntambara, ibyo byose bitwara amafaranga menshi. Umujenerali z'ubwenge n'ukoresha amayeri mu gushakisha umwanzi. Icyifuzo kimwe ku mwanzi, wowe uba ugomba kubikuba inshuro zirenze 20 z'ibyo wowe wifuza kugira ngo umutsinde. Noneho kugira ngo wice umwanzi, ugomba kuba amaso ku buryo watsinda. Aho niho haba intsinzi. Ku bw'ibyo, mu gihe hanyuzwe amagare 10 cyangwa arenga, mwafasha abandi bunyago bagomba guhembwa, ibendera ryanyu rigomba gusimbura ry'umwanzi. Kandi amagare yanyazwe akavangwa agakoreshwa fatanijwe na yanyu. Abasirikare bafatiye ku rugamba bagomba gufatwa neza ndetse no gufungirwa ahantu hizewe. Ibi nibyo bita gukoresha imbaraga z'umwanzi watsinzwe wongera izawe. Niba uri mu ntambara ikintu gikomeye wakora, wakabaye utekereza ku ntsinzi gusa, nubwo kubyiyumvisha byafata igihe kirekire. Umuyobozi ndetse n'ingabo nibo bari nkemura makaka mu kuba abaturage baba mu mahoro cyangwa mu kahaga. Sancho yavuze ko ikintu gikomeye mu ntambara ari ugufata igihugu cyose cy'umwanzi ku buryo nta winyagambura. Gusa kumenagura ibintu ndetse no kubigira umwangaro ntabwo ari byiza, kuko ni ukwigarurira ingabo ze zose kuruta gusenya icyo gihugu ndetse no kuzica cyangwa kwica abaturage b'icyo gihugu. Ikindi wamenya ni uko kurwana no gutsinda mu ntambara zawe zose atari byiza cyane. Ubuhanga buhebuje ni uguca intege umwanzi kandi utarwanya. Uburyo bwiza ni ukuburizamo imigambi y'umwanzi. Ikindi ni ukwirinda ko mwakivanga n'ingabo z'umwanzi muri ku rugamba. Kugira ngo utere neza ingabo z'umwanzi, ukwiriye kumusanga ku butaka bwe, ubundi ugakuraho intege ze zose yashyizeho. Ntabwo ari ngombwa kugota imijyi ku buryo ingabo muhanganye ziburaho zimenera. Niba ufite ukundi mwarwanda utagose imijyi, byaba ari byiza kurushaho. Ugomba gutegura buri kimwe gikenerwa ku rugamba kandi ukabikora witonze cyane. Aho harimo imyenda, amazu yimukanwa, hamwe n'ibindi bikoresho by'intambara bitandukanye. Ugomba gutegura inkuta zo kwikinga amasasu y'umwanzi, nabyo biba bigomba gukoranwa ubushishozi. Umujenerali utabashije kugenzura uburakari bwe ashobora kwisanga yashyize ingabo ze mu kaga,
akamera nk'ibimonyo byishoye mu mazi menshi. Nawe bashobora kwisanga yashyize ingabo ze mu kaga kandi umujyi utarafatwa. Izi nizo ngaruka mbi zo kuraka rugashaka kugota umujyi. Niyo mpamvu umuyobozi w'umuhanga ati n'ingabo z'umwanzi nta mirwano iyo ariyo yose ibayeho. Iyo bikoze atyo yigarurira imijyi yaba atabagose, hanyuma agahiri ku bwami bwabo nta bikorwa birebire byo kurwana byabayeho. Imbaraga izo arizo zose wakoresha biba byiza kuzishyiramo ubuhanga ku buryo wanasoza nta muntu n'umwe mu bawe upfuye. Iyo niyo aba ari insinzi yuzuye. Ubundi bwo buryo bwiza bwo kurwana bwa nyabwo. Irindi tegeko ry'intambara rigira riti, niba ingabo zawe ari 10 ku ngabo imwe y'umwanzi, nushaka ujye umugota. Niziba ari 5 kuri imwe y'umwanzi, aho ngahura mwata kukamusumira. Niba ingabo zawe ari inshuro ebyiri ugereranije n'iz'umwanzi, zigabanyemo kabiri wizoherereza rimwe. Niba ingabo zawe zingana n'iz'umwanzi, aho ngaho ugomba kujya mu rugamba. Niba umubare wawe ari muto ho gato ugereranije n'ingabo z'umwanzi, aho ngaho ukwiriye kurwana uri menge usa n'uwirinda umwanzi. Ariko niba umwanzi akurusha ingabo, mbese nta mahuriro arimo, aho ngaho ukwiriye kumuhunga. Ku buryo urugamba rukomeye rwakorwa n'imbaraga nkeya, wakomeza kururwana gahoro gahoro. Gusa mu gihe bikeneye gukoresha imbaraga z'umurengera, ntabwo bugomba kuzikoresha. Generali ku rugamba aba ari inkingi ya mwamba kuri leta, niba ari inkingi ikomeye cyane ya leta rero nayo igomba kuba ifite imbaraga ntagereranywa. Gusa niba inkingi ifite intege nkeya, niyo leta nayo izaba ifite imbaraga nkeya nyine. Sansu yagaragaje uburyo butatu mu generali uyoboye ingabo ashobora guteza ibyago ingabo ze, harimo gutegeka ingabo gutera cyangwa guhagarara atazi neza niba ziri bumwumvire cyangwa se ziri bubyange. Ibi nibyo bita kubabaza ndetse no kubangamira ingabo. Icya kabiri, harimo kugerageza kuyobora ingabo nk'uyobora ubwami bishobora kutakirwa neza n'ingabo. Ibi bishobora gutera umwiryane mu basirikare. Icya gatatu, ni ugukoresha abayobozi b'ingabo zose kandi nta vangura, nta kwirengagiza ihame na rimwe rya gisirikare. Iyo byirengagijwe bishobora gutuma abasirikare bahungabana mu gihe ingabo zitumvikana kandi zitizerana, cyangwa se hakaba hari ibibazo bituruka ku bayobozi bazo. Ibi rero nibyo bishobora gutuma mutagera ku ntsinzi. Rero ushobora kumenya ko hari ibintu bitanu byinshi ugomba kumenya kugira ngo umuntu atsinde. Icya kabiri, ni ukumenya guhangana n'imbaraga z'umurengera ndetse n'imbaraga ziciriritse. Icya gatatu, hazatsinda ingabo zayobowe n'abantu bafite intego. Icya kane, hazatsinda uwiteguye gufata umwanzi utiteguye. Icya gatanu, hazatsinda ufite ubushobozi bwa gisirikare kandi atabangamiwe n'abayobozi. Niyo mpamvu mu barwana baba barimbitse imvugo ivuga ngo, niba uri umwanzi kandi ukimenya wowe ubwawe, ntugomba gutinya niyo waba ugiye kurwana intambara ijana. Niba wiyizi wowe ubwawe ariko ukaba utazi umwanzi, ntakabuza nawe uzatsindwa urugamba. Kandi niba utazi imbaraga z'umwanzi ariko ukaba wiyizi wowe ubwawe, ntakabuza nabwo uzatsindwa intambara zose uzarwana. Sansu yavuze ko abarwanyi beza baba bagomba kwishyira mu mutwe ko bagomba gutsinda bakirengagiza icyo ari cyo cyose cyatuma batsindwa, mu gihe amahirwe ayo ari yo yose yatuma batsinda bahita babikora batazi uyaje. Kugira ngo twirinde gutsindwa biri mu biganza byacu, ariko amahirwe yo gutsinda umwanzi atangwa n'umwanzi wawe. Ni ukuvuga ko umwanzi mwiza ari ngombwa ko yirinda gutsindwa, ariko hari n'igihe adahora atsinda umwanzi. Niyo mpamvu hari abavuga ko ushobora kumenya ko watsinda ariko utiteguye kubishyira mu bikorwa. Kugira ngo utsinde urugamba, uba ugomba no kwiga ubwenge bwo kwirwanaho, ushaka ubwirinzi, ubushobozi bwo kwirinda umwanzi ndetse no gushaka uburyo uzamutsinda. Kwirinda umwanzi binerekana ko ufite imbaraga zo kumutsinda. General ufite ubushobozi bwo kwirwanaho yihisha mu bice byose biboneka hatari ku isi. Naho ufite ubuhanga bwo gutsinda we yataka umwanzi haba hasi ndetse no mu kirere. Ni ukuvuga ko umuyobozi mwiza aba afite ubuhanga bwo kurwana no kwirinda uwo ari we wese ushobora kubona intsinzi yuzuye. Kubona intsinzi bisaba gukoresha ubwenge bwo ku rwego rwo hejuru, no mu gihe watsinze uba ugomba kubishimangira ku buryo bose bapfukamisha. Gusambura kw'ibimera ntabwo ari ikimenyetso cy'intambara nyinshi, nk'uko kubona izuba cyangwa ukwezi atari ikimenyetso cy'uko ubona neza. Kumva urusaku rw'inkuba ntabwo ari ikimenyetso cy'uko wumva ibyihuse. Hari abakera bitaga abarwanya abanyabwenge. Ntabwo ari umwe watsindaga, ahubwo n'umwe watsindaga kandi akabikora mu buryo bworoshye. Kubera iyo mpamvu, intsinzi ye ntabwo izanwa n'izina rikomeye afite cyangwa icyubahiro cy'ubutwari waba ufite, ahubwo ubwenge ukoresha nibwo butuma utsinda. Umurwanyi mwiza n'utsinda intambara ze nta kosa yakoze. Kudakora amakosa nibyo byerekana neza ko wabonye intsinzi yuzuye, bivuze ko gutsinda umwanzi bitagomba kubanzirizwa no gutsindwa. Umurwanyi w'umuhanga yishyira mu mwanya aho gutsindwa bidashoboka, kandi saha n'isaha akaba yiteguye gutsinda umwanzi. Abatsinze intambara kandi bahora batekereza gutsinda indi ntambara zikurikiye, atishakamo ubwo bushobozi bwo gutsinda n'izindi ntambara zikurikira.
Umwanzi wuzuye agomba kubahiriza amategeko agenga imyitwarire myiza kandi agakurikiza byimaze y'uburyo bwo gukora ibintu neza ndetse no kugira ikinyabupfura. Aho rero abafite imbaraga zimugeza ku ntsinzi. Naho kubijyanye n'igisirikare cya mbere, ugomba kumenya umubare w'ingabo ufite, icya kabiri ugomba kugereranya ingabo zawe n'iz'umwanzi, icya gatatu ni ukumenya amahirwe yatuma umutsinda. Sansu agaragaza ko kuba kuri iyi si bisaba kugira ubwenge bwo kugira imibare, kugereranya ndetse no kumenya hari amahirwe. Ubundi wabona amahirwe gato ugahita usingiza intsinzi. Ingabo zatsinze zikomeza kuyobora izatsinzwe, kandi uba ugomba kongera ikigero cy'imbaraga mwarimu ufite mbere y'uko kwiyongera kw'imbaraga zatsinze bigereranywa no guturika kw'amazi y'ikigega kinini, ubundi ukayohera muri metero 1000 gikuzimu. Sansu yavuze ko kugenzura imbaraga zawe zose ufite ari ihame ikindi, ngo biba byiza gukoresha abagabo bake ubundi ukagabanya umubare wabo. Kuyobora umubare munini w'ingabo bitandukanye no kuyobora umubare muto, bityo rero mu gihe urwana ugomba kubimenya ndetse ukanashaka intsinzi wifashishije ingabo nkeya, ahubwo ukoresha ibimenyetso bikuganisha ku ntsinzi. Ingaruka z'ingabo zimeze nk'ibuye rihondanye n'igiti. Ibi ngibi ntabwo bisaba siyanse ngo bashe kubyemera. Intsinzi bimeze nk'uburyo burenze ubundi bwose waba utarigeze wumva. Intsinzi bimeze nk'umucuranzi uhuje amajwi 5 yose akabasha kuyacurangira rimwe mu buryo ryohera amatwi. Intsinzi ntabwo ibikwiye kumera nk'umugezi utemba ukiruha mu nyanja, ahubwo ibigomba guhora yisubiramo umunsi ku wundi ndetse imeze nko kuzenguruka amabuye mu gihe cyayo. Ikimenyetso kiza ufata mu gihe urwana kigomba kuba gishingiye ku gukura nk'umwanzi. Kubera iyo mpamvu, umwanzi mwiza abagomba gukoresha ubwenge urugamba rugitangira, kandi byose bigaragarira mu byemezo bye. Imbaraga waba ukoresha ziba zigomba kumera nko gukoresha igiti kinini. Izi rero ubundi zigaragarira mu mbarutso nko kugonda igiti kinini. Rero mu ntambara zose habanywa akajagari ndetse n'imivurungano. Mu gutangira ushobora kuba wagira ngo nta mutwe ndetse n'ikibuno bifite, ariko uba ugomba guhatana mpaka ugeze ku ntsinzi. Gusa nuramuka utsinzwe bizaba guhamya uko intambara ikomeza niyigaragaza niba bari kugirwana bayobowe neza. Kugira ubwoba nabyo bituma uba intwari mu gihe ubashije kugenzura intege nke zawe, noneho bikaguha imbaraga zo kumenya guhisha umwanzi gahunda zawe, kuko ushobora kumutsinda akabura aho aguhera. Guhisha imbaraga zawe ndetse no guhisha intege nke zawe bigomba gukoranwa ubuhanga buhanitse. Umuntu ushaka gutsinda umwanzi agomba gukomeza kugira uburiganya bwo ku rwego rwo hejuru rwihariye. Ugomba kandi no kurinda ibyo wagezeho kugira ngo umwanzi atazabikwaka. Mu gihe mufashe intwaro mugomba gukomeza urugendo, mu gihe hari mugenzi wanyu mugomba kumutegereza mukajyana. Munyabwenge mu ntambara abagomba guhuriza hamwe imbaraga z'abasirikare be, ntabwo bakwiriye gukora ari umuntu ku giti cye, kuko ari ngombwa gukorera hamwe. Kubw'ibyo iyo muri ku rugamba muba mugomba gukorera hamwe. Imbaraga zihurijwe hamwe ku rugamba ziba zimeze nk'urutare rutabasha kunyeganyezwa. Ni kimwe n'uko igiti kiri mu ishyamba kitabasha kunyeganyezwa n'umuyaga. Niyo haje umuyaga umeze ute, ntabwo bijya binyeganyezwa. Imbaraga z'indwanyi iyo zihuriye hamwe ziba zimeze nk'umuvuduko w'ibuye uturutse ku musozi hejuru rikamanuka mu birometero 1000 n'ibihumbi, riba rifite imbaraga nyinshi cyane. Sansu yavuze ko uzajya ku rugamba agategereza umwanzi azaba agaragaje ko ari mushya ku rugamba. Naho uzaza asanga urugamba rwatangiye bizamugora kururwana, kuko azaba yananiwe. Kubw'ibyo umuhanga ku rugamba n'ubasha gushyira mu bikorwa ubushake bwe, ariko ntiyemerera uwo bahangana akashyira mu ngiro ibyo ashaka. Kumuha urwaho bishobora gutuma umwanzi akora ibyo yishakiye, bikaba byatuma agera ku ntego ze zo gutsinda cyangwa gutuma atagera ku ntego ze. Ntuzorohere umwanzi na gato ngo umuhe amahoro. Guhora umutoteza nabona ibyo kurya umubuza amahoro yo kubirya, nagera gatotsi umubuza amahoro yo gusinzira. Niba hari aho uzakambitse mushotora utume yimuka, witera umwanzi ugize ahatekereza ko wamuturuka. Nujya kumutera uzanyura ahantu atatekereza ko waturuka. Ingabo zishobora kugenda urugendo rurerure nta kibazo iyo banyuza aho umwanzi atari. Ushobora kwizera kuzatsinda mu gihe uri mugaba ibitero unyuze ahantu hatarinzwe cyane. Wizera neza ko wirinze neza mu gihe ahantu hose umwanzi ashobora kunyura gutera hafunze. Ubundi general ufite ubuhanga atera umwanzi mu gihe adafite uburyo na bukeya yakwirengeramo, kandi akaba afite ubuhanga bwo kwirwanaho mu gihe uwo bahanganya mwatatse. Ibikorwa by'ubuhanga ukoresha biba bigomba kugirwa ibanga binyuze mu muyobozi mwiza. Ugomba kurwana kandi utagaragara. Binyuze kuri we kandi ugomba kumvikana n'abo muri kumwe ku rugamba. Aho niho uhita ufata amaboko y'umwanzi. Aho niho ukomeza kurwana kandi ntabwo ushobora kuneshwa habe na gatoya,
Niba kandi uciye intege umwanzi ugomba kwirinda guhuzagurika kuko ashobora guhita kwigarandura kandi ukamenya neza uburyo ugendamo niba ushaka kurwana n'umwanzi ugomba kumwataka aho yaba ari hose haba ari inyuma y'urukuta cyangwa mu mwobo cyangwa ikuzimu icyo ubukeneye ni ugutera umwanzi utitaye ahaturuka kandi ntabwo ugomba kuruhuka niba udashaka kurwana ugomba gushaka uburyo umwanzi Niba udashaka kurwana ugomba gushaka uburyo ubuze umwanzi kugera ku mirongo yawe y'urugamba ndetse naho ukambitse ni ngombwa gushaka uko wakora ikintu kidasanzwe umwanzi abadatekereza mu gihe mumenye uko umwanzi ameze ku rugamba ni ngombwa ko mumwihisha ntabashe kumenya uko mumeze ni ngombwa kandi kumenya uko ingabo zanyu zimeze kugira ngo atabasha kubaca mu bice niba murwana mugomba guhuza umugambi hanyuma mugategereza igihe cyiza cyo guca mu bice umwanzi kubera iyo mpamvu Mwaba benshi cyangwa muri bakeya mugomba gushaka uko mwahangana n'umwanzi mushyize hamwe niba mubasha gukoresha neza imbaraga zanyu zaba nkeya cyangwa nyinshi kugira ngo muhake umwanzi mugomba kwishyira hamwe anto kurwanyiriza umwanzi ntabagomba kuhamenya kuko byatuma bitegura mugomba kumuca intege mu gihe umwanzi mu mutege mumutunguye uko umwanzi agerageza kongera imbaraga ngo abatake n'andi cyugiye namwe kugira ngo mushake uko mu muci intege Uko agira intege nkeya bituma witegura neza ubundi ukabona uko umutsinda. Ukwiriye kandi no kumenya neza ko umwanzi muhanganye atamenye icyo uri gutegura. Ukimenya ko umwanzi ari hafi kugutera kandi ukabuza aho azatera aturutse bituma witegura neza ubundi ukabona uko wamutsinda. Mu gihe utazi neza aho umwanzi ari butera aturutse ni ngombwa kutegura impande zose ukeka ko yatera aturutsemo. Ntabwo ari byiza guhora ukoresha uburyo bumwe, uburyo bwaguhaye gutsinda ntugahora ubukoresha. Hariho uburyo bwinshi wakoresha kugira ngo ubashe gutsinda umwanzi. Amayeri ya gisirikare ku rugamba ameze nk'amazi kubera ko amazi agenda ava hejuru amanuka. Bityo rero n'amayeri ukoresha agenda amenyekana ku buryo yakoresheje inshuro nyinshi birangira amenyekanye bakaba bagutsinda. Ku rugamba ubugomba kwirinda igitero gikomeye ahubwo nawe aho ufite imbaraga ni ngombwa gutera unyuza hari intege nkeya. Nk'uko amazi akora inzira yayo bitewe n'imiterere y'ubutaka Umusirikare ushaka insinzi nawe agomba gutera umwanzi agendeye ku byagahura nabyo. Gusa ibi byose bisaba guhozaho nk'uko amazi yashaka inzira ahozaho. Ubundi hari ibintu bitanu. Amazi, umuriro, ibiti, ibyuma ndetse n'isi. Byose ntabwo biba binganya imbaraga buri gihe. Kimwe kigomba kuba kiganza ikindi. Shantu yavuze ko mu gihe cy'intambara generali yakira amategeko yakuye kuba mukuriye. Maze agashyira ingabo hamwe no kubona ko bose bafite imbaraga ubundi akabona kuzishingira ibirindiro. Ibyo ngibyo bimaze gusobanuka nibwo hatangira gupanga uko urugamba ruza kugenda mugategereza ko umwanzi yagaragara gatoya ubundi mukamutera mu mutunguye gufata umwanya munini ushaka icyo ukora kugira ngo umwanzi atabona hanyura iyo ubashije kubigeraho nibwo ubugaragaje ko ufite imbaraga mu ntambara gukorana n'ingabo biba ari byiza gusa biba byiza cyane iyo abasirikare bawe bafite discipline niba ingabo zawe zimeze neza icyizere nta kindi kiba kigomba kuba gutsinda Kandi cyo kizere ubugomba kugishyira mu ngabo. Ubugomba kubwira ingabo zawe zikitegura n'ibikoresho byose kandi bakitegura gukora urugendo rugoye haba kumanywa cyangwa nijoro kandi ukitegura ku rugendo rwakozwe uyu munsi ejo muba mugomba gukora urenzeho. Muba mugomba guhora n'imbaraga nyinshi zo mu gihe wabuguye mu maboko y'umwanzi ukaba wakwirwanaho. Abagabo bakomeye baba bagomba kujya imbere kandi ugashaka uburyo ingabo zose zigomba kugerera rimwe mu kazi ntabwo byaba ari byiza ko haba hari ingabo n'imwe isigara inyuma ntabwo biba ari byiza kuyobora ingabo aho ubonye hose mu gihe utaza aho umwanzi cyangwa se imiterere yako gacuri kwerekezamo utaza hari amashyamba hari ibintu ugomba kwirinda n'ibindi uba ugomba kubanza kohereza y'intasi zikabanza zikahamenya cyangwa ukabanza kuyoborwa n'umuntu hatuye uhazi neza Mu ntambara gukomeza guhatana bituma ugera ku ntsinzi guhozaho ndetse no gukomeza guhangana byose bizajya bigirwamo uruhare n'ingabo zawe ni ngombwa kandi kwitonda kuri buri ntambwe mu mutera mwata ku mwanzi uzatsinda n'ufite ubuhanga butandukanye bwo kurwana ndetse n'ubwo kuyobora ingabo zawe igitabo cya Sanchu the Art of War cyanditse bijyanye no kurwana ku rugamba cyavuze ko amagambo muvuga iyo mwatatse hari igihe aba adahagije Nicyo gihe kugira ngo munakoreshe urusaku harimo kuvuza karuru ingoma ku buryo umwanzi yumva ko yasumbirijwe kandi aho mufashe mugomba guhita muhamanika ibendera kuvuza ingoma cyangwa sikondera bituma amatwi n'amaso akomeza gutekereza ku kintu cy'ingenzi ku rugamba abasirikare ku rugamba baba bagomba kandi guhuza umutima bagakorera hamwe kuko ntabwo haba intwari itsinda mu gihe yarwanye yonyine no mu gihe habayeho gusubira inyuma mugomba kubikorera hamwe Ubu ngubu ni ubuhanga bukomeye bwo kurindira hamwe ingabo ufite. Generali w'umuhanga yirinda ko ingabo ze zagira ubunebwe ku rugamba, ahubwo agahora akora buri kimwe cyose kugira ngo ingabo zihorane imbaraga. Umujenerali utumva ibi ngibi
nta nubwo yakumva imiterere y'igihugu ari kurwanamo kandi ntabwo biba ari byiza ko ahora ahindagura uburyo bwo kurwana kereka gusa mu gihe abona ari ngombwa umuyobozi wese ku rugamba bagomba kwitonda mu gihe ashaka guhindura imigambi ku rugamba ikindi kandi abagomba kumenya ibyiza ndetse n'ibibi bigezweho ku rugamba mu gihe ibyiza wateganyaga kugeraho ku rugamba utabigezeho uba ugomba gushaka ubundi buryo bwiza bwo kuba wabigeraho kandi biba bishoboka ku rundi ruhande mu gihe uri mu bibazo uba ugomba kwizera ko isaha n'isaha waba wabonye amahirwe yatuma wikura muri ibyo byago abo muhanganye kandi ku rugamba muba mugomba guhora mubateza ibyago kandi mugahora mutuma badatuza ubundi ukabona uko baca urwaho kugira ngo nawe ugere ku ntsinzi ubuhanga mu ntambara butwigisha ko ugomba guhora witeguye ku mwanzi isaha n'isaha yakugabaho ibitero hari amakosa atanakunze gukorwa kandi agateza ingaruka zikomeye ku bantu bose ku rugamba irya mbere ni uburangare buganisha ku kwicwa ukarimbuka burundu hari ubugwari buganisha ku gufatwa miri uburakari bwihuse bushobora guterwa no gutukana kwiyumva mu icyubahiro cyinshi byatuma utuzuza inshingano ukaba wakorwa n'isoni kutizera abasirikare bawe byagutera guhangayika ibi bintu uko ari bitanu bishobora gutuma general atsindwa iyo ntambara iyi ngabo ntambaraga zifite kandi umuyobozi wazo nawe akaza kwicwa ibyo ngibyo biba biturutse muri ari ya makosa atanu twagarutseho haruguru Sancho yavuze ko niba ugiye kureba ahantu kambika ubanza kumenya aho umwanzi ari ndetse n'ibimenyetso byahaherereye ushobora kandi kujya ku musozi hejuru cyangwa se ukajya mu kibaya aho ukikijwe n'imisozi ariko uza aho umwanzi aherereye inkambi zigomba kujya mu misozi ahirengeye ariko nanone ntugashyira inkamba ahirengeye kugira ngo urwane byinshi ku rugamba rubera mu misozi ukirenga umugezi mu ntambara uba ugomba guhita ujya kure yawo ugomba kandi kwitonda mu gihe ugiye kurwana n'ingabo zamaze kwambuka umugezi niba uri kurwanda mu misozi ntabwo ugomba gukomeza kurwana cyane mu gihe ubona ko urwanira hari imirasire y'izuba uba ugomba kuyitera umugongo mu gihe kandi wambuka hari ibishanga uba ugomba kubikora vuba nta gukererwa niba bibaye ngombwa kurwanira mu gishanga uba ugomba kuba ufite hafi yawe amazi ndetse n'ibyatsi ku buryo ubasha kubyikingaho nk'uko mu ishyamba wikinga ku biti nguko ko intambara zibera mu gishanga ziba zimeze mu gihe urwanira ku butaka uba ugomba kugira indaki imbere yawe ahari umwanzi ukaba wizeye ko inyuma yawe nta cyaturukayo aya ni amahame agera kuri anakoreshwa na bamwe mu bami kugira ngo batsinde intambara ubundi ingabo zikunda kujya ahantu hari ubwihisho cyangwa se hari umwijima niwitondera neza ahantu urwanira ugakambika ahantu hameze neza ingabo nta kibazo na gitoya zizagira kandi iyo niyo ntsinzi ya mbere iyo ugeze ku musozi ugomba kujya ku ruhande ahari imirasire y'izuba itabarasa mu maso ugomba guhora ushaka icyabera cyiza ingabo zawe mu gihe urwanira mu mashyamba nubona ibiti birimo bisa n'ibinyeganyega cyangwa se ukabona ibishashi by'umuriro mu byatsi uzitonde kuko umwanzi azaba ari hafi kubona inyoni zirimo kuguruka mu kirere aho ngaho nawe uzabyitondere kandi nubona inyamaswa zirimo guhunga uzamenye ko hari igitero kije kigutunguye nubona umukungugu ku butaka utumuka hejuru ni ikimenyetso cy'uko hari amagare ari kwiruka nubona umukungugu uzamuka gahoro gahoro uzamenye ko baje bagenda n'amaguru niwumva imirindi myinshi y'abaza biruka bizaba ari cyo gihe cyo kubatega igico noneho mugahangana nabo kandi nubona ingabo zihagaze zishingikirije amacumu uzamenye ko zishonje noneho kiba ari cyo gihe cyo kugira ngo uhagarike ibyo urimo uzishakira ibyo kuzitunga mu gihe aboherejwe gushaka amazi batangiye kuyinywera bajye bamenya ko ingabo zirimo kwicwa n'inyota mu gihe wagize amajwi yo kubona uko ukomeza gutesha umutwe umwanzi ku rugamba ntuzamuha imbaraga zo kuruhuka kugeza abasirikare be barushye nubona ingabo z'umwanzi zarakaye zigakomeza kwataka zirwana kandi zifite imbaraga ku rugamba ni ngombwa no kuba maso byaba ngombwa mugahindura uburyo mwarwanagamo ku rugamba niba kandi ibitero by'umwanzi ari byinshi kurenza ibyacu n'ugushaka uko byakongerwa kereka igihe gusaba hari amayeri wakoresha urwana n'umwanzi abasirikare baba bagomba kwitabwaho kandi baba bagomba guhora bumvishwa ko bagiye gutsindwa mu gihe haba hari umusirikare ukosheje aba ari ngombwa kumukosora umujenerali mwiza aba agomba guhora yita ku ngabo ze kandi nawe zikamwubaha ku rugamba hari ibintu bitandatu muba mugomba kwitaho cyane cyane aho ingabo zinyura cyangwa se zikambika ahari ubutaka bukomeye ahari ubutaka bworohereye ahari ubutaka bworohera ingabo kugenda gukomeza niba mugeze ahari ubutaka bworoshye ahari inzira zifunganye ahari ubuhaname ndetse n'intera isigaye kugira ngo ugere ku mwanzi ubutaka bworoshye kugendaho mu merekezo yombi nibwo buba bworoheye ingabo mu kubasha kugenda neza naho ku bijyanye n'imimerere y'isi uba ugomba gufata ahantu heza ku buryo umwanzi aza agasanga uhagaze neza kandi ugategura ibikoresho byawe icyo gihe uzatsinda urugamba
ariko niba ubona umwanzi wawe yamaze kumwitegura neza ari ahantu heza hatuma gutsinda, ugomba gusubira inyuma ukirinda kaga katerwa no gukomeza imbere. Mu buryo nk'ubu, iyo ubona umwanzi ari mu mwanya mwiza ubugomba kwisubiraho, nawe ukajya gutegura ikindi gitero cyatuma ugera ku ntsinzi. Ingabo muhanganye nizikugota zikakubuza kunyuraho, ingabo muhanganye nizikugota zikakubuza gutambuka ngo ugere ku nyungu zawe. Ntugakomeze guhatana, ahubwo uzakomeza umucunge, ureba hafite intege nkeya ubundi ubone gukomeza. Iyo abasirikare basanzwe bafite imbaraga nyinshi ariko abayobozi babo bakaba nta mbaraga bafite, bituma habaho kutumvikana. Ku rundi ruhande, iyo abasirikare bakomeye bafite imbaraga ariko abasirikare batoya bakaba bafite intege nkeya, igisubizo ni ugusenyuka, umwanzi akabatsinda. Ukwiye kujya ujya mu gihugu gituma rero ubasha kubonera ibyo kurya abasirikare. Ugomba kwita kandi ku buzima bw'abasirikare bawe kandi ntukabaha akazi kabaremereye. Ugomba kwishaka mu imbaraga kandi ugakomera. Komeza kuyobora ingabo zawe kandi uhorane gahunda zitandukanye mu kurwana. Shyira abasirikare bawe mu mwanya utatuma babasha gucika, ku buryo bazajya bahitamo kurwana cyangwa kwicwa. Icyo gihe bazakora icyo ari cyo cyose kugira ngo barwane, bazashyiramo imbaraga zabo zose. Kandi amabwiriza bahawe bazakora ikizatuma babasha kubaho, nta kindi uretse gushyira mu bikorwa ibyo ushaka nta nkomyi kugira ngo babashe gukomeza kubaho. Nta mabwiriza yawe na makeya bazajya batakaza, nta nayo bazajya bategereza kugira ngo barwane, kuko bazajya baba bari kurwana ku buzima bwabo. Ugomba gutuma kandi abasirikare bawe nta kintu na kimwe kibatera ubwoba kugeza mupfuye. Nta kindi kintu na kimwe muba mugomba gutinya. Ntugatuma abasirikare bawe bashyira umutima ku mafaranga, atari uko gusa badashaka ubutunzi kandi ntibite ku buzima bwabo, atari uko gusa badashaka kubaho, ahubwo ari uko bashaka kurwanira igihugu cyabo n'iyo bapfa. Hari igihe abasirikare ku rugamba bashobora gucika intege, noneho bakicara amarira agashoka, bakaryama amarira agatemba ku matama yabo. Icyo nicyo gihe cyo gushaka uburyo bongerera imbaraga kugera bagize ubutwari nk'ubu. Abasirikare bagomba guhora bari menge nk'inzoka iba mu misozi. Iyi nzoka iyo uyiteye iturutse ku murizo, umutwe uzaguhitana, kandi nuramuka watatse umutwe, umurizo uzakwataka. Noneho waza ushaka kwataka igihimba, ukatakwa n'umutwe ndetse n'umurizo, byose icyarimwe bikagucakira bikakwica. Nuramuka ubajije abasirikare ko bagomba kumera nk'iyi nzoka, bagomba gusubiza ngo yego. Santu yagiye atangira ingero ku bagabo b'iwabo mu Bushinwa babaga ari abanzi nk'uwitwa Wu ndetse na Yuen, ariko ngo mu gihe bambukaga uruzi bagaterwa n'umuhengeri, bagombaga gufatana ibiganza kugira ngo nibura barebe ko bagera hakurya, kuko ikiganza cy'ibumoso gifashe ikiburyo. Ntabwo rero bikwiriye ko wiringira gusa amafarashi, kuko ishobora no kwikubita hasi inziga zayo zigatatana. Ihame rikomeye ni uko ugomba guhora utera morale abasirikare bawe. Ntabwo ari byiza kandi gushaka gukora ikintu kigusaba imbaraga mu gihe ucitse intege, muba mugomba guharana morale ku rugamba. Umujenerali w'umunyabwenge ayobora ingabo ze nk'aho ayoboye umuntu umwe. Umujenerali ufite ubwenge abagomba kuba afite imbaraga kandi agashyira ku murongo abayoboye. Abagomba kandi guhora atuma umwanzi ahindura imigambi ye, kandi agahora atuma yimura ibirindiro, kuko bituma atabasha kugira intego ze zihamye. Mu gihe gikomeye, umuyobozi w'ingabo abagomba kumera nk'aho yuriye ahantu harehare, hanyuma akajugunya urwego yuririyeho. Abari mu maboko y'abanzi, ubundi ugahangana nabo kugeza ubatsinze nk'aho nta yandi mahitamo gifite. Acana ubwato kandi akamena inkono yatetsemo, ubundi akaba nk'umwungeri uyobora intama z'ahashaka, kandi nta n'umwe ubaza ngo aho twerekeje ni hehe. Iyo mugeze mu bihe biteje akaga, uba ugomba kugaragaza ko mugomba gutsinda. Kujya ku rugamba uba ugomba kugira ubuhanga buhanitse bwo kwirwanaho. Ibi ni byo bintu ugomba kwiga. Iyo mugeze ahantu habi, ihame rusange no gukomeza guhatana ujya imbere. Uko ukomeza kurwana uhatana ujya imbere, nabyo bitatanya umwanzi. Uko ugenda usiga igihugu cyawe inyuma wata ku mwanzi, niko uzajya urushaho kwisanga ahantu hateje akaga, kandi nibiba ngombwa ukomeza kugira n'itumanaho ryimbitse n'abo uyobora. Nibwo muzajya mukomeza guhuza umugambi kugeza mufasha ahantu hanini. Niba ubona kandi ko umwanzi afite imbaraga ziruta izawe, kandi imyambi n'amasasu bye bikaba bikomeza kubisukaho, ubona nta naho guhungira ufite, nicyo gihe kugira ngo ukomeze guhatana. Ku Rwanda ahantu hameze neza, nicyo gihe kugira ngo ukomeze kwirwanaho. Ntugahe umwanzi icyuho, kandi ujye wibuka gushyira hamwe n'abasirikare bawe. Ahantu hameze nabi, nicyo gihe kugira ngo umwanzi atume ucika intege. Ntabwo ari byiza rero guhita winjira aho umwanzi ari utaramenya neza amayeri n'ibimenyetso nawe yakoresheje. Kandi ntabwo bikwiriye kuyobora ingabo mu gihe igihugu utakimenyereye neza. Uba ugomba kubanza kukiga, ukamenya amashyamba yaho, ibibaya, imisozi, inzuzi ndetse n'ibishanga.
ntabwo kuyishora utazi neza biba ari byiza kereko ubaye uyobowe n'umuntu uhazi wahavukiye. Nuramuka wirengagije ya mahame ntabwo uzatsinda nk'igikomangoma. Ubundi igikomangoma iyo giteye igihugu imbaraga zacyo ziba zigomba kwigaragaza imbere y'umwanzi, kandi abo bafatanije baba bagomba kwifatanya nawe bagashakira hamwe intsinzi. Igikomangoma gikoresha ibimenyetso byacyo bwita abandi batazi, akomeza kandi gutera ubwoba abamurwanya. Ukora ibyo ngibyo azatsinda kandi azigarura imigi y'abanzi ndetse n'ubwambi bwabo. Ubugomba gushimira ingabo zawe utitaye kuhahise, kandi ubugomba kuziyobora nk'uyobora umuntu umwe. Ubugomba guhuza n'abasirikare bawe n'ibi bihe bimeze neza, ubugomba kubibwira abasirikare bawe. Gusa nubona ko ibihe bimeze nabi ntukagire icyo ubabwira. Shyira ingabo zawe ahantu hakomeye kandi mwizeye ko muzarokoka. Nimwijugunya mu bibazo bikomeye kandi muzabivamo mu mahoro. Gushyira ingabo zawe mu kaga nibyo bizabaha imbaraga zo kubona intsinzi. Kubona intsinzi ni ibintu bisaba kubikora n'ubwenge n'ubwitange ku buryo uburiza mu imigambi y'umwanzi. Mu gukomeza guhamya ku mwanzi yatsinzwe, ni ngombwa kushaka uburyo wakica umuyobozi wazo mukuru. Ibi nibyo bita gusoza urugamba bigiranye ubwenge buhanitse. Sansu yavuze ko hari uburyo butanu bwo kwataka umwanzi ukamutsemba burundu. Ubwa mbere yavuze ko ugomba gutera hari ibirindiro ukabanza ukahatwika. Icya kabiri ni ugutwika hari ububiko bw'ibikoresho byabo. Icya gatatu ni ugutwika kandi ugasenya aho banyuza imodoka yabo. Icya kane ni ugutwika ububiko bw'intwaro ze ndetse n'ahari amasasu. Icya gatanu ni ugutwika hari umwanzi hose. Kugira ngo usenye umwanzi ni ukuba witeguye kandi ufite ibikoresho bihagije, kandi ugahora witeguye kumutwika. Kugira ngo utwike umwanzi neza ni ukuba witeguye kumutwika muri ubu buryo butanu. Iyo urashe ibirindiro mu nkambi y'umwanzi, ubugomba no guhita umugabaho ibindi bitero byisukiranye. Niba kandi ubarashe nk'umuriro maze abasirikare b'umwanzi bakicecekera, itonde utuze kandi ntiwongere gutera. Mu gihe ugabye igitero nk'icyo niba ubona bishoboka, komeza ugabe ibindi byisukiranya. Niba atari uko bimeze, guma kuri. Niba bishoboka ko wagabe ibitero byisukiranya, ntugategereze na gato, ahubwo wowe ntugategereze ko umwanzi yongera kwisuganya. Kandi ubugomba kugaba igitero mu gihe cya nyacyo. Niba uteye igitero cyo gutwika, jya unareba aho umuyaga werekeza. Mu gihe umuyaga ukwerekezaho, ntukagabe igitero. Sansu yavuze ko ingabo zirenga ibihumbi iyo zizengurutse igihugu hari byinshi bihangirikira, ndetse n'abaturage bakaburira ubuzima, kandi amafaranga y'igihugu arahangirikira. Ibi kandi biteza umwuka mubi haba imbere mu gihugu ndetse no hanze yacyo. Imiryango ibihumbi n'ibihumbi izabangamirwa, n'ibindi bikorwa bishobora kubangamirwa n'abasirikare. Umujenerali w'umunyabwenge rero ushaka gutsinda no gukubita umwanzi ahora ashyira ubwenge mu byo bakora. Ubu bwenge rero buba bugomba kugirwamo uruhare n'abandi bagabo b'intasi batanu. Niyo mpamvu gukoresha intasi biba ari ngombwa. Nibura batanu nibo baba bakenewe. Muri abo batanu hagomba kuba harimo intasi zahavukiye, intasi zavuye ahandi zikaza gutata muri ako gace. Hagomba kuba harimo intasi zavuye mu banzi zahinduwe ukabagira bawe. Ugomba gushyiraho intasi zishinzwe gukwirakwiza amakuru hanze atariyo, ibyo bita propaganda mu banzi. Hagomba kandi kuba harimo intasi zigomba kujya gushaka amakuru ahabanzi bakambitse. Iyi izi ntasi zose ziri mu kazi, nta n'umwe ushobora kuvumbura amabanga yanyu. Kugira intasi zaho ugiye kugaba ibitero bisaba kugira ibikorwa byawe ushyiraho ngaho, kandi bigakorwamo n'abahatuye. Kugira intasi zavuye ahandi zikaza gutata muri ako gace byitwa kugira amakuru yuzuye y'umwanzi. Kugira intasi zavuye mu banzi zahinduwe hanyuma ukazigira abawe, nabyo bisobanura kubakoresha mu nyungu zawe bwite. Kugira abatasi barimbutse, gukora ibintu bimwe ku mugaragaro hagamijwe kubeshya, ndetse no kwemerera abatasi bacu kumenya ndetse no kubimenyesha umwanzi. Naho kugira intasi zikwiye gukwirakwiza amakuru atari yo hanze y'igihugu bakajya kubeshya umwanzi, hagomba kuba hari intasi zijya gushaka amakuru ahabanzi bakambitse, izo nazo zikagenda zikayashaka, ubundi zikagarukana amakuru yizewe wavuye ku mwanzi. Kubera izi mpamvu nta musirikare uruta intasi. Kubera izi mpamvu rero bituma nta musirikare uruta intasi uko yaba ameze kose, kuko intasi ibibitsa amabanga menshi abandi batazi. Niba intasi imenya amakuru y'ibanga, ibigomba guhita yicwa kandi akicanwa na buri wese yabwiye ayo mabanga. Niba umugambi ari ugusenya ingabo cyangwa se ari ugutera umugi cyangwa se ari ukwica umuntu umwe umwe, iki gihe rero ubugomba guhita utangira kwita amazina abo bose bazaba bashakishwa. Ibi rero bitangira kugirwamo uruhare n'abatasi. Ubugomba guhora ushaka intasi z'umwanzi zije kubatata, warangiza ukabaha ruswa, ahubwo agasubira inyuma bakajya gutata aho uvuye. Niyo mpamvu intasi zihora ziyongera muri ubwo buryo. Tugana ku musozo w'iki gitabo cy'umucurabwenge mu by'amategeko y'intambara, Sansu
sekuruza waba generali n'abagaba b'ingabo zose muzi zarwanye ku bisi yatangira kugeza amagingo n'ubu. Intego yo kuneka muri ubu buryo butanu ni ukumenya iby'umwanza gutegurira kandi kubimenya bituruka ku butasi cyane cyane bamaneko bahinduwe bakaba bawe barahoze ku ruhande rw'umwanzi. Niyo mpamvu ari ngombwa ko maneko wahinduwe agomba gufatwa nk'amata y'abashyitsi. Kubera iyo mpamvu rero umujenerali w'umunyabwenge abagomba gukoresha ubwenge buhanitse bwo kuneka kandi bigatanga ibisubizo byiza. Intasi ni abantu bakora ibikorwa bikomeye kandi baha ubushobozi ingabo. Uramutse ukurikiranye neza y'amategeko nk'uko Sanitsuwa yarondora mu gitabo cya The Art of War, urabona ko intambara zose zirwanwa hirya no hino ku isi haba kera kugeza amagingo n'ubu bikorohera kujonjora ndetse no kumenya umunyantege nke n'uzatsinda urugamba. Ikindi abarwana bose barwana bakurikije amategeko n'amahame ya Sanitsuwa. Ari bavuga neza Jonathan. Reka mbifurize ibihe byiza.